kubaka urugo rwacu rugakomera ariko ibyo twakora byose bitarimo kubaha umugabo ntacyo bizamara wa mugabira bya mirenge waba uri umugore mwiza akubona mu bandi akavuga ati uyu ni ikibazo ariko igihe cyose utazamwubaha bwa bwiza bwazabukuba na zero ntabwo azigera abubona igihe cyose utazamwubaha bya bindi byose niba bazanaga amafaranga mu rugo angana iki uzaba urutwa n'umuyaya wo mu rugo pe umuyaya kuruti nese wowe niba umukozi ateka akaza akagabura akagera mu cyumba akakoropa agasasa uburiri akaba ari utera ipasi akaba ari uhanagura inkweto z'umugabo akari umufungurira irembo akari we byose muri byose urambwira akanamwubaha ariko akarenga akanamwubaha hari n'abaza mu mago yacu ukagira ngo baratumwe turasuhuje mwese bakunzi ba Team TV Yesu ashimwe Kristo yazakuzwe muraho muri hose shalom shalom ahore y'Imana niyo mbifurije ndabashimira cyane inshuti zacu abavandimwe abakunzi ba Team TV mwe mudahwema kutugaragariza urukundo rwanyu kutugaragariza gufashanya no gushyira hamwe n'ukuri murabo umumaro cyane mu buzima bwacu mpora mbibabwira tutabafite rega burya ntacyo twakora ngo kigende neza kuko ntabwo twavuga turangiza twikurikire turangiza bitugirira umumaro turangiza ntabwo rero twe mu by'ukuri ntacyo byatumarira ntaho twagera tutabafite rero muri imbaraga zacu muri abantu b'umumaro cyane ndashimira mwese amaze gukora subscribe amaze gukora like abajya bakora like ku biganiro byose ducishaho abakomentinga nari ababishobora bagashyira ari comment n'abaziduha ku ruhande ndetse n'abandi bose bajya basharinga njya mbibutsa yuko hari aho Imana yaba ari we yagize ikiraro cyo kugira ngo umuntu runaka ateganirijwe iyi message cyangwa ubutumwa izamugereho cyangwa buzamugereho bukunyuzeho Imana iguha umugisha wowe wemera kuba ikiraro cyo kugira ngo ubutumwa bukunyureho bugere ku wabugenewe rero reka tubanze dushima Imana iyo iba yatumye tugera hano iba yatumye duhumeka yaturinze njya mbibutsa ko hari benshi baba bageze ahacecekerwa hari abari muri morgue nonaha hari abarimo bakora accident harimo bamira umwuka wa nyuma hari impamvu nyinshi tuba dufite zatuma dushima Imana rero reka dushima Imana hanyuma tubone gukomeza data mu izina rya Yesu tuguhaye icyubahiro tugushimiye ineza yawe n'ubuntu bwawe tugushimiye uburinzi bwawe urukundo rwa rutarondoreka wabwo icyubahiro nyaguhora ku ngoma uri Imana yacu uri Imana yaturemye mu ishusho yawe uri Imana yaduhumekeye umwuka wawe uri Imana idukunda ikatwitaho uko bwije uko bukeye wabwo icyubahiro mwami baturinze ukaturinda turyamye ukaturinda tugenda ukaturinda aho turi hose ukarinda abacu ukarinda ibyacu wahabwa icyubahiro mwami hari abo bose hirya no hino baba babuze ababo hari abari mu bibazo bitandukanye abari mu ntambara abari mu bibazo byinshi bitandukanye abo bose mwami nabo ntitwabirengagiza ngo tugushime gusa ko twe turi amahoro ariko bo tubirengagiza ahubwo nabo tubazamuye mu biganza bya iki gitondo tuvuga ngo mwami ubagirire neza ubabere ubuhungiro ubabere inshuti ubabere umujyanama wa bugufi ubakomeze ubahe ibyiringiro bibereka yuko ibihe byo bacamo uko byaje nako bifite iherezo nuko rero mwami tuzi neza ko nta gukoreye ngo ikorere amaboko tuzi neza ko nta kwiringiye ngo korwe n'isoni cyo sabiye abantu bose no kukumenya no kukwiringira no kuguhanga amaso uzi neza ko nta uzakorwa n'isoni cyubahiro n'ikuzobi byawe rero umunsi wa none n'undi munsi waturemeye kugira ngo tunezererwemo mwami turagusabye kugira ibyo byishimo bitangwa nawe ubiduhe kandi mwami mwiza nyiricyubahiro gahunda zose ziri bubere hano kiganiro kiri butambuke ndakwinjiza ngo gitambuke kwa kundi kwa giteganije ntagira icyo nongeraho cyane cyo ngabanyaho ntabari jya ahubwo wowe muri jye uganze mwuka w'Imana abari wowe uganza muri jye bari unyobora kugira ngo iryo ndi buvuge rize kugira umumaro uri buryumve wa wundi wo wateganije kuri kiganiro kizagira umumaro reka abari we ugitega amatwi kandi abari we kigira umumaro umuntu ari we wese ujye uharanira gusharinga mwama muho umugisha hari ubwo ajya b'inkomoko yo kugira ngo utakakibonye kandi kibufitiye umumaro akibone cyo ni kuzobi byaye muri byose n'izina rya Yesu Kristo umwami wacu amen yes rero Imana ni nziza ibihe byose Imana ituma tujya tubona akanya
tukaza kuganira gutya. Imana igituma tubona ububasha, Imana igituma tubona ubu buryo ni ukuri niyo gushima. Kandi nsabiye umugisha abo bose badufatanye umurimo, bo tujya tuwukorana uko bwije uko bukeye. Ni ukuri n'imbaraga nabo ubwabo yo gushyira hamwe niko gutuma mujya mubona bino biganiro buri gihe bigatambuka. Ntabwo ari uko ari ubundi butunzi bwinshi, oya, ni urwa rukundo rw'Imana izana yigashyira mu bantu bayo. Rero uyu munsi nari mfite insanganyamatsiko igira ati icyubahiro cy'umugabo niko gaciro ke. Icyubahiro cy'umugabo ni agaciro ke, kandi nanone icyubahiro cy'umugabo ni agaciro ku mugore we. Nagira ngo iki gitondo tuganire, cyangwa uyu munsi tuganire ku cyubahiro. Abamama bashatse cyane cyane bo mbwira, ndetse n'aba bandi bateganya kurushinga, nagira ngo tuganire ngo ese wowe ubundi wumva icyubahiro cy'umugabo ari ikihe? Kumwubaha ni gute? Ese musanga bisaba iki? Ese biragoranye? Ese birakwiye? Cyangwa ubu buringanire bwaje umugabo akwiye kukubaha nawe ukamwubaha? Kuko tuganira bitandukanye, tuganira n'abantu batandukanye, hakabaho ko umuntu abyumva n'ukundi abyumva. Hari uwumva ko kuva hariho twarasobanukiwe uburinganire icyo ari cyo, kumva arakubwira ati umugabo utanyubashye nanjye mbona nta mpamvu yo kumwubaha. Hari ukubwira ati rero jye nubwo uburinganire buriho, ariko ni hahandi jye mba numva umugabo icyubahiro cye nintakorwaho ntabwo gikwiye kugira kumva nifuza ko twareshya cyangwa twakinganya. Ese wowe ubyumva gute aho uri? Wowe ubifata ute? Ubyumva ute? Nagira ngo rero tuganire kuri iryo jambo kandi rigufi ritarambiranye, turebe ngo twebwe tubyumva gute, icyubahiro cy'umugabo tucyumva gute. Njya nkunda kubibutsa ngo umugabo yaremanywe icyubahiro cye. Tujye twibuka yuko umugabo Imana niyo yafashe umwanya, ifata icyondo iramubumbabumba imushyira hariya, irangije imwita umugabo, irangije imuvugaho n'amagambo akomeye cyane. Ni umutwe, umugabo ni umuntu nyine waremwe n'Imana, ufite agaciro ke ko yahawe n'Imana, ufite icyo Imana yamuvuzeho gitandukanye n'icyo Imana yavuze ku mugore. Umugore nawe tubona yuko umugabo, wa mugabo w'agaciro, wa mugabo w'Imana yahisemo kuba ari we uremwa mbere, tubona asinzirizwa, hanyuma akaza gukurwa urubavu rumwe mu mbavu ze, akaba ari bwo haboneka umugore. Bivuze rero ngo turabonye ko umugore aturuka ku rubavu, ni urubavu, ni igufwa rimwe mu mbavu ry'Imana yahisemo, ivuga iti reka abe ari ryo nkuramo uzamufasha, uzagendana nawe, uzamuhesha agaciro, mbese uwo bazakorana hafi no hafi, akamubera umufasha, akamubera inshuti yo bagendana umunsi ku wundi. Mbona ariko umugore yabonetse, sinzi we niba ariko ubizi. Rero ni ukuvuga ngo guhera icyo gihe njye binyereka yuko wa mugabo afite icyubahiro cye karemano Imana yamuremanye ntakorwaho. Bivuze ngo nimwibuka neza murasanga umugabo niwe Imana yabajije, n'uwa mugore amaze ubwe Imana imaze kumurema, imaze kumukura muri rya gufwa ryo mu rubavu rw'umugabo, yaravuze ati biti uyu muntu biti. Umugabo yahawe uburenganzira bwita inyamaswa zose. Ageze ku mugore aramutaka, aramuvuga. Ntabwo nibaza ko muri kwa gusinzira yigeze afasha Imana kurema umugore, sinibaza ko yigeze amenya nuko byagenze, ariko yapfuye gukanguka atya gusa, Imana imumweretse, aratakarwa, aramutaka, aramuvuga, vuga ukuntu ari akarakoma ke, akagufwa ku magufwa ye, amuvuga amagambo menshi cyane yo twese tuziranyeho abasomye ba Bibiliya. Noneho rero aho ngaho niho mbonera ko ukwiye kumenya ngo reka mfate urugero rw'umwana n'umubyeyi. Umwana usanga umwana yarabyawe n'umubyeyi. Wa mubyeyi rero nibaza ko naho umwana yakura akagira ibya mirenge, akaba umukire ukomeye, akagira ate, nibaza ko umwana atazagera igihe cyo avuga ngo papa wakwiye kumwubaha kubera yuko
ari we mukiri. Usanga kuri ubu ngubu Imana yagiriye ubuntu abana bacu, agakura akabasi w'ahantu cyangwa akura akagira inganda, usanga papa we yakoze wo kumwigisha, yamubibyemo amafaranga yari afite n'umwanya n'inama n'iki, aramwigisha azamuka aba umuntu ukomeye. Uyu munsi akaba yenda ari umuyobozi w'inganda runaka cyangwa ari nawe nyirabyo. Noneho sinibaza ko wa mwana azasubira inyuma kumva akeneye ko ise agombye kuba ari umwubaha kurenza uko wa mwana yubaha se. Ni urugero rwo ntanzi. Nibaza rero ko n'umugore icyubahiro cy'umugabo atakakirwaniye ngo avuge ngo umugabo natanyubaha nanjye sinzamwubaha. Mbona ari nacyo kintu gisigaye kiriho gikomeye, kirimo gisenya amago. Umugabo natanyubaha nanjye ntabwo ndi tayari kumwubaha, ntabwo niteguye kuzamwubaha. Mwubahira iki patanyubaha? Ndagira ngo tuganire tuvuge ngo tubyemeranyeho n'ukuri. Bagabo ntimuntera amabuye. Hari abagabo pe batiyubaha, kandi nkunda umugabo umuyobozi w'igihugu cyacu ajya avuga ati umuntu nta muntu uburyo uzaguha agaciro, niwe uzakihesha. Niwiha agaciro buri muntu azakaguha, nutakiha n'ukuri bizagorana no kugira ngo undi muntu akaguhe. Rero hari abagabo pe tubyumvikaneho, abagabo ntimuntera amabuye, ariko hari abagabo batoroshye batiyubaha mu mivugire, mu mikorere, mu bikorwa byabo, mu gutunga urugo rwabo. Ugasanga umugabo nta rasi yatanga mu rugo rwe, ugasanga umugabo ntitaye ku rugo rwe, umugabo se ntashaka no kumenya iby'abana uko biga, ntazi umugore ajya ate muri salo, ntazi umugore akwiye kwambara iki, nta na kimwe yitayeho. Yenda ntashoboye kujya kubigura, ariko ugasanga nta nazi yuko binakwiye. Byavuga ati uyu mugore akeneye amafaranga, uyu mugore akwiye kujya muri salo, uyu mugore arasa nabi. Oya, ahubwo agashaka gusoma ibyo byose bibeho, ntazi niyo byabereye, ntazi uko byabaye. Ubwo umuntu sinzi ukuntu rero azubahwa, sinzi ukuntu azubahwa niba adahaye agaciro ibimureba bikwiye gutuma nawe agaruka agahabwa agaciro. Ariko bagore, mu byo dukora byose duharanire cyane kubaha abagabo bacu, tububahe mu magambo, tububahe mu bikorwa, tububaha aho ugenda hose, aho uri hose, ariko nibigera ku rugo rwaweho ububahishe kurenza uko wabitekerezaga. Reka mbabwire ngo umugabo buriya tubana buri munsi ku wundi, bagira ibintu byinshi cyane, bagira ibintu byo umuntu atanatekereza yenda ko byinshi biremereye. Bo bareba kure cyane, batekereza ibintu bigari, ariko wa mugore we nusubira inyuma ukareba urugo ukarwitaho, umwana ukamwambika neza, umwana ukamutwara muri salo, umwana ukijya muri salo nawe ukiyitaho, urugo ukarutunganya, ukita ku bakozi ibyo bakoruka muri wa mwanya mutoya wawe. Burya iyo bisoje icyubahiro kibi cya wa mugabo uba umwubahishije, kandi iyo umwubahishije nuko yenda tuzayifata ko ari wa mugabo, ariko mu by'ukuri nawe ubwo uba wihesheje agaciro, uba wiyubahishije. Rero reka mbabwire ngo bagore beza, reka duhindukire twongeye turebe umugabo, tumurebe nk'umugabo, tumurebe nk'umutwe w'umuryango, tumurebe nk'umuntu ukwiye icyubahiro cye gitandukanye n'icyo watekerezaga ko ukwiye kumuha. Reka mbabwize ukuri ngo nta gihe na kimwe tuzigera tureshya nabo. Njye nyashimira leta yacu yimakaje umuco w'uburinganire, ariko ntabwo irimo kutubwiriza kugira ngo duharanire ahubwo gusa naho dushaka gusumba abagabo. Oya, sigaye numva ko hari abagore ngo bakubita abagabo ngo basigaye barara ku nkeke, ureza ngo umugore uko amurusha imbaraga ukumva kabisa umugabo ngo yigize nabi agakubita mwijigwa akamurebera. Ntabwo bikwiriye abagore beza. Umugabo akwiye kuza yasinze, waramwemeye, rega waramwemeye, wamwemeye ari umusinzi, wari ubizi, cyangwa niba nanahindutse mu bana wabibonye byabaye, ariko se umuti ni ukurwana, umuti ni ukumukubita, umuti ni ukumutesha agaciro se, umuti se ni ukumuvuga. Ibyo byo ushobora kuba wibeshya ngo uramukosora, byo magambo yongera numva hanze ntabwo ari ukumukosora uko ngo kuvuga ngo namukubise iriya magage nabonye yigira nabi namukubise azongere. Oya, ntabwo bikwiriye. Ese wari uzi yuko umugabo ashobora kuza yasinze, ashobora kuza ari umujura, ashobora kuza ari umuntu batesha ibara, ariko kubera ko uri umugore mwiza ukamwubahisha, ugatwikira, ugahisha ingeso ze, warenze ukagira uko uganira nawe mu bugwaneza, mu cyubahiro cyinshi, umugabo akazahinduka kubera ko uri umugore mwiza. Wari ubizi ko bishoboka? Nababwiye ngo ntabwo nyobewe ko hari abagabo bananiranye, naho wamwubaha ute, naho wamwoza ibirenge, naho wamugira ute, ugasanga yarananiranye.
ariko reka mbabwire, reka twebwe dukore role yacu, reka turebe uruhande rwacu tureba. Aba bagabo nabo utazareba uruhande rwe mu by'ukuri ntabwo bizagaruka ngo bube umugayo kuri wowe. Bizaba bizwi, imbuto zawe zizaba zikuranga, zikuvugira. Ntaho uricara ngo umusebye, ntaho uricara ngo uvuge ukuntu anuka ibirenge, uvuge ukuntu aza yasinze, uvuge ukuntu yananiranye, uvuge ukuntu ajya mu bagore, si uko atabikora, byose ibyo niwe. Ariko se ugenda ukamutaranga ukamuvuga, wowe hari agaciro wihesheje? Erega ibuka ngo ni umugabo wawe, ibuka ngo ni umutwe wawe, ibuka ngo ibyo ukora byose cyangwa ibyo akora nawe ubwego birabagiraho ingaruka. Ariko ibuka ngo ibyo ukora byiza bishobora gutwikira za ngeso ze mu bantu bose ntihagire umumenya, kandi mu by'ukuri ubundi akabaye azwi nk'umuntu mubi. Uwo mugore rero niwe ukenewe kuri iki gihe. Ntabwo ari uko mbabwira ngo dufashe abagabo gukora amarorerwa, oya. Gerageza umubere umugore mwiza, gerageza umwerera imbuto, gerageza yaba akijijwe adakijijwe, we niba ukijijwe cyangwa udakijijwe. Ariko hari uburere duhabwa n'ababyeyi. Ese niba utaranagize n'umubyeyi, hari umuntu ushobora kuba warigiyeho. Nyamuneka reba ukuntu umugore mwiza wireba, irebe wisubireho, ushaka ukuntu ushobora kwihesha agaciro biciye mu mugabo wawe. Umugabo wawe niko agaciro kawe, nk'uko nawe uri icyubahiro. Kereka mbabwire, naje kujya nsobanukirwa, umugabo iyo agiye mu bandi bagore turafuha tukababara, ariko burya twebwe tubabazwa nuko hari ibyo numvaga ko ukwiye kunzana, kuko umugabo yaremewe kumpa, yaremewe kuba provider, kuba ari we ugira icyo amarira umugore, amarira urugo rwe. Twe rero tubabazwa nuko ibyari ibyacu abitwaye hanze. Ariko naje gusobanukirwa ko umugore we iyo aciye inyuma umugabo, ntabwo umugabo ababazwa nuko atwaye ibye hanze, ko n'ubundi ntacyo. Nubwo umugore, nubwo natwe dusigaye turi abakozi, tukazana imitungo mu rugo, tugafatanya n'abagabo kurwubaka rugakomera. Ariko we ntababazwa n'ibyo. Ntabwo yicara ngo atekereza ati yenda amafaranga yakaguze iki, yenda umutungo wakadufashe, yenda uyu mugore agiye kuwusesagura utware. Ntabwo burya aricyo kimubabaza, ahubwo icyubahiro cye. We mugore rero uri icyubahiro cy'umugabo. Niyo mpamvu iyo umutwikiriye ugatwikira ubwambure bwe, ni ukuri hari igihe cy'Imana igukoresha, umugabo akaba yakizwa kubera imirimo myiza yawe. Rero reka mbabwire ngo icyubahiro cy'umugabo ni wowe ubwawe. Niba we atakizi, atakihesheje, niba atihesheje ka gaciro, ushobora kumubera ikiraro cyo kwisubiraho, akitekerezaho, akongera akagaruka akajya ku murongo. Kandi reka nkubwire rero, naho yakora bibi bingana iki, ukaza kwibeshya ukamwubahuka, arakureka. Reka dufate uriya mugore witwa Vashiti muri Bibiliya, tubona yari umugore w'igitangaza, yari umugore w'uburanga, yari umugore mwiza, yari byinshi. Ntabwo niyo mpamvu ntajya ashaka kubijyamo deep, kuko twese tuba tubiziranyeho. Ariko ntabwo byabujije umwami kumwanga. Yagize atya umunsi umwe aramwanga. Kubera iki? Kubera ko yamwubahutse. Kumwubahuka, twe nk'abakristo tubona hari gahunda y'Imana, hari impamvu Esther yagombaga kuzamuka, niko Imana yari yarateganije. Ariko iyo Vashiti yicisha bugufi, akumvira umwami, akamwubaha, akamucira bugufi, Esther niba yari kuza akaba uwa kabiri simbizi. Ariko njya mbona ko iyo aza kumwubaha, akica bugufi, akamenya ko ari umwami, akamuha ako gaciro ke, nibaza ko atari bubone uburyo n'ahahera amwirukana. Hari ubwo rero mbona ko natwe tubigiramo uruhare. Ni ukuri, hari ubwo mbona ko tubigiramo uruhare. Nababwiye ntabwo nyobewe ko hari n'abagabo naho wamwubaha ute, naho wamwubaha bya mirenge, ukagira utugakora ibishoboka, arenga akaba umugabo mubi, arenga ntaguhesha icyubahiro, arenga agata urugo rwe, akaruta akagenda. Abo barahari. Ariko kandi ese bisa bite aho azagenda abantu bavuga ati uriya mugore ntako atagize, uriya mugore ntako atagize, uriya mugabo gusa niwe wananiranye. Ese wumva nta kamba bikwambika? Wumva nta shema bikwambika? Na wa mwana wawe aho duca turumva turavuga, wa mwana wawe naho azanyura hose bizamenyekana yuko papa wanyu ari wananiranye, bizamenyekana yuko umubyeyi w'umugabo ari wananiranye. Ariko umugore ntako atagize kugira ngo mugire urugo rwiza. Ntako bisa rero wa mugore mwiza we, biramutse ariyo magambo akuvugwaho. Reka tubiharanire. Biragoye ntabwo byoroshye, ariko reka tubiharanire, dukore ibyacu bitureba. Hanyuma ba bagabo nabo
ya masengesho tubasengera, ya miniho tubanihira, kwa kwicisha bugufi kwacu tubifatanye no kubasengera. Ni ukuri wa mugabo nadahinduka. Ni bya bindi ngira ngo njya mbona ijambo rivuga ko hari umwana wo kurimbuka byanga bikunda ahari. Ikizamubaho uwo mwana wo kurimbuka, ijambo ryiza ryose rizajya rica harihingukira risohoke rigende, ntacyo rizamumarira. Wa mugabo nawe nugira ingeso nziza, niwitwara neza, numusengera, numurwanira ishyaka, ariko akarenga kagenda, nibyo nyine azaba ari uwo kugenda, ntacyo uzaba utarakoze. Ariko ntabwo byaba bikubereye igihe cyuzagira igihe cyo kuregreta. Reka mbabwire, niba hari igihe cyo njya mbona kibi cyane, ni igihe cyo kwicuza. Guti iyo mbimenya, iyo nza kugira ntya biba byaragenze gutya. Twirinde ikintu cyazatuma twicuza. Ibyo rero nitubyirinda bizatuma duharanira cyane kubana n'umugabo amahoro, bizatuma duharanira cyane kubaka urugo rwacu rugakomera. Ariko ibyo twakora byose bitarimo kubaha umugabo ntacyo bizamara. Wa mugabira bya mirenge, waba uri umugore mwiza akubona mu bandi akavuga ati uyu ni ikibazo, ariko igihe cyose utazamwubaha, bwa bwiza bwazaba kuba na zero, ntabwo azigera abubona. Igihe cyose utazamwubaha, bya bindi byose niba bazanaga amafaranga mu rugo angana iki, uzaba urutwa n'umuyaya wo mu rugo pe, umuyaya kuruti. Nese wowe niba umukozi ateka, akaza akagabura, akagera mu cyumba akahakoropa, agasasa uburiri, akaba ari utera ipasi, akaba ari uhanagura inkweto z'umugabo, akari umufungurira irembo, akari we byose muri byose, urambwira akanamwubaha, ariko akarenga akanamwubaha. Hari n'abaza mu mago yacu ukagira ngo baratumwe, akubaha umugabo ukagira ngo ahubwo wa mugabo ejo nuhinguka ugasanga afitanye ubusabane n'umukozi, uzatanga. Ariko reka mbabwire, bizaba byatewe gusa nuko yabuze icyubahiro, icyo yakubuzeho ari cyo yabonye kuri wa mukozi cyangwa kuri runaka uri hanze. Rero reka duharanire twebwe gukora ibitureba. Aba bagabo nibananirana, ni ukuri Imana izayibabaze. N'ikindi n'abadukikije n'ibidukikije, ni ukuri bizaba ari abatangabuhamya babo. Rero reka mbasabe ngo ni ukuri aho tuva tukagera duharanire cyane umugabo, kandi umenye ko nawe ariko agaciro kawe. Rero nagira ngo two gutinda, ndibaza ko twumvise twese, ndibaza ko icyo message nashaka gutanga yumvikanye, nuko dukwiye guharanira kubaha umugabo mu byo dukora byose, mu byo tuvuga byose, aho tugenda hose, aho turi hose, duharanire cyane kubaha umugabo no kumuhesha agaciro. Duharanire cyane kumwicaza mu ntebe y'icyubahiro. Aharaho nababwiye, haraho yaba ari we utanakihesha, ariko reka tubiharanire. Ahari yenda wazamubera ikiraro cyo kwitekerezaho, cyo kwiyinira, akisubiraho, akaba wa wundi wakwiye kubaho, akaba umugabo wihesha agaciro. Niyo mpamvu nibaza ko uzarebe ni gake cyane ko usanga umugabo n'umugore bahuje ingeso, niba ari uceceka n'undi aceceka, niba ari umusazi undi ari umusazi, niba yiyubaho undi yiyubaho. Ariko njye mbona ko impamvu Imana zikaduhuza tudahuye ni ukugira ngo dufashanye. Amfashe koroha, mufashe gukomera, amfashe kwiyubaha, mufashe kwihesha agaciro, amfashe tugenda dufashanya. Icyo ubura njye nkaba nyifite, nibaza ko ariyo mpamvu Imana iduhuza. Rero reka duha agaciro icyatumye Imana iduhuza, kandi ni ukuri muri byose duharanire guha umugabo icyubahiro kimukwiriye. Imana rero ibaha umugisha, sindi batindire. Reka dushime Imana, kandi nizere yuko Imana, umwuka w'Imana ari baganiriza ibirenze ku cyubahiro ugombye guha umugabo, uburyo ukwiye kubaha umugabo wawe, ibyo wamukorera byose, ariko igisumba byose, ikibubumbatiye byose kikaba icyubahiro cye. Imana ibaha umugisha. Data mu izina rya Yesu tuguha icyubahiro. Urakoze ko mwami wabanye natwe, dutangira twaguhamagaye ngo ubane natwe, ntidushidikanya ko wabanye natwe. Hari ijambo byanga bikunda ateganije, kuko amagambo ntabwo tuzi neza ko turabisobanukiwe neza ko nta jambo rimanukira ubusa. Rero mwami, nzi neza ko utemeye ko twicara ngo tuvuge kubera ko biri bugende ubusa, ahubwo nzi neza ko iyi message hari wayiteguririje kandi bigenda ikamugira umumaro. Mwami, uko iminsi igenda isimburana niko tuza kugenda twimuka tuva mu bwiza tujya mu bundi. Twarateguye tere, tuzi neza ko abantu bagiye bumva basobanukirwa indi ntera rero igiye kuduteza, nayo turi tayari, turiteguye kugira ngo dukoreshe. Umugisha buri umwe wese uba wakurikiye, umugisha buri muntu wese ugira icyo agambira kuri Team TV ndetse niwe ugikora.
umugisha abo dufatanye umurimo kandi ukomeze kubagira neza urushaho kubagura kugira ngo uyu murimo uzagere kuri icyo ni kuzoba ibyawe mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu amen.